Yaka iba no muri mobile money, ariko kuyihamagara umubwira ngo uramwemera ngo ntago bicamo. Yaba imeze bite? Mambo vipi? Tureba Robin Hood. DJ tangira. Ngendi busy. Work is never. Umukobwa uriya afite ubwibone, ati nitwa Rob, ngendi busy, I'm Rob, I'm busy. Mbega ni ukumwiryo kugira ngo amwereke ko atamukeneye, ndahuze. Ni umukobwa yarashwe. Story to me. His horse died. Said he can't plow, he can't feed his family. Ati hari umugabo duturanye, ifarasi ye yapfuye, kandi adafite ifarasi ye ntabwo yabasha kuba yabona ukuntu yeza imyaka. Mbega ntabwo yabona ifumbire, ntabwo yabona ukuntu nyine ifarasi buriya zitanga ifumbire, n'aba barabizi. Ntabwo yabona ifumbire, mbega ntabwo yabasha kuba yatunga umuryango we, nicyo kibazo. Umugabo aturanye ifarasi yapfuye ni umukobwa. Uvuze ni wenda umugingo utuye muri iyi nzu ni umukire cyane, nje nkamwiba ifarasi nta nubwo yamenya ko yabuze ifarasi. Wumvishe umukobwa uri hano disi yaraje kwiba ifarasi ngo ayishyire umuntu uyikeneye cyane, kuko bano abaje kwiba ni abakire cyane, nta nubwo bamenya ko babuze ifarasi. Nka kuri umuntu yakwiba bitanu ntumenye ko yabitwaye, kumbe hari undi ubikeneye cyane bishobora kuba byafasha. Ni umukobwa aje kwiba ifarasi, mva amagambo. Be absolutely right. He wouldn't. Kuko ntabwo yabimenya. They're born with everything, want for nothing. They make me sick. Kuko umuntu urwaye hano nanjye abantu bakuze gutyo ntacyo yari ari kuvuga, atera ikigo ry'iki kiyobozi gituyemo hano, nyibye amafarasi nibyemo ifarasi imwe ntabwo cyamenya iyo farasi nibye, nta nubwo twamenya ko cyane. Haza umukobwa aravuga ati none se wowe urinde ko numva intoki zawe zoroshye, ubu ni wowe ukora muri iki kiraro? Umusore aravuga ati ntabwo nkora muri iki kiraro, ahubwo ni njye nyiri uru rugo, ni njye uwo muyobozi w'ikigo wari uri gutuka. Uyu musore ni umukire. Ngo Robin Hood yibaga abakire akajya kubiha abakene. Ati ibyo byaje kuba bedtime story, ya nkuru nyine basomera abana bagiye kuryama. Ndagira ngo mve amagambo, abantu bose basomye ibitabo bazi ko Robin Hood mwagiye mumwumva ngo ni umugabo wabayeho igisambo wazaga akiba abakire, tuvuge urugero akanyiba agashyira nk'abakene. Uri kumva iyo nkuru ngo yaje kuba inkuru bajyaga baganiriza abana, ati Robin Hood yibaga abakire agaha abakene bagiye kuryama. Tuvuga nk'uko mwabyumvuga ngo Robin Hood ni umuntu wibaga ibiceri bikenya agashyira abakene. Ati uwitwaga Robin Laxley ntabwo yagombaga kuzahinduka ngo yitwe Robin Hood. Wumvishe amagambo, ati iyo Robin Hood aza kuba yiba ibiceri ari icyo akora gusa ntabwo yari kuzitwa Robin Hood. Bivuze ngo hari ibindi birenze yakoze twe tutari, kuko ubuzima bwanjye bwose nahoze ndwanya abakristo. Ati buri mwuka muhumeka ni igitutsi ku Mana yanyu. Mbega niba iki gihe nyine abasilamu bangaga Imana, nyine bangaga abakatolike n'abakatolike, ariko nyine icyo gihe nta marumva ntabwo bo bari nabo ntibari babakunze. Ati buri mwuka muhumeka ni igitutsi ku Mana yanyu. Mbega yahumeka tuka Imana yacu. Propaganda cyangwa se politike y'aba bapadiri bandi, none se niba igisambo cyatwibye, singira ngo twe nk'abakristo turi muri ya système ya tani adacike yo guhindura irindi tama nyine. Yesu ubundi yaravuga ngo nimba bakwibye ikanzu ngo bahe hamagara icyo gisambo kibwira ati wari usize n'umwitero wacyo. Sasa ntabwo kubita urushyi utege n'ahandi. Sasa uyu mupadiri akwibutsa nimba igisambo cyatwibye ntitwakagombye ahubwo no kukibwira kikaza kigatwara n'ibindi, cyangwa se tukakibabarira. Wumva amagambo, bivuze ngo ukuzimu ntabwo kubaho. Kiliziya niyo yaremye ukuzimu nyine, yaremye umuriro utazima, ikajya ivuga ati nimudakorera Imana muzajya mu rutazima, nimutayoboka kiliziya bigende gutya muzajya mu rutazima. Niko umukaridinali wa kiliziya tubwiye. Bivuze ngo niyo mpamvu church yaremye ukuzimu, bivuze ngo nta kuzimu kubaho. Mbega ni ugutera ubwoba abantu nyine. Buriya hari abantu badakunda Imana tu, kandi Imana ibasaba ngo muyikunde, basenga kuko bavuga ati ninasenga Imana se nkazajya mu muriro utazima. Ijambo riramutungura. Wibuke hari urugamba, intambara yaririmbanije abakristu bajya kurwana n'abarabu cyangwa se barwana bari abasilamu. Agiye kumva yumva karidinali ivugiye ati nimba dukwiye gufata amafaranga tugakomeza dutera inkunga bariya basilamu kugira ngo barwane n'abasirikare bacu b'abongereza, ibyo nibyo byatuma umwami tubasha kuba yatugirira icyizere, mbega tukayobora. Ndagira ngo mve amagambo, bivuze ngo iriya ntambara yabaye, bino bintu ngo bigiye bibaho cyane, ugasanga ngo hari nk'igihugu cyigize cyatari nka bya bihugu bikomeye kikohereza abantu bakajya guteza ibibazo, bakajya no kubirwanya. Sasa uyu nguyu nawe bafashaga amafaranga bakayaha nde? Bakayaha abarabu, barangiza bakohereza n'abasirikare ngo bagiye kurwanya abo barabu, kandi aribo bari gutera inkunga urwo rugamba rwose, bagatera inkunga abasirikare babo, bagatera n'inkunga abo barabu kugira ngo urugamba rukomeze.